kurota rero uri mu ndege bisobanuye kuzamuka mu ntera, kuva mu cyiciro kimwe ukajya ku kindi cyiciro. Urugero, ushobora kuba wari single ukaza kuba married, ushobora kuba wenda utari ufite umwana ukaba ugiye kugira umwana. Noneho no mu buryo bw'iby'umwuka hakaba hari urwego rumwe Imana ishaka kuvaho ukajya ku rundi rwego. Ushobora kuba wari uri mu kazi kari hasi ukaba ugiye kuba promoted, ukazamuka ukagera ku kindi cyiciro. Mbese bishobora no gusobanura breakthrough cyangwa se kuzamuka mu ntera, cyangwa se gutabarwa ukagira ikintu uhabwa kidasanzwe mu buzima bwawe. Kuko n'ijambo ry'Imana riravuga muri Yesaya 40 umurongo wa 31 ngo ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Urumva rero kuguruka ni ikintu kiri kuri high level. Niba urose utwaye indege bisobanuye yuko mbese muri iyo process yo kugira ngo uzamuke ni wowe uri imbere, ni wowe ubiyoboye. Icya kabiri, ushobora kurota tuvuga uri umugenzi, bisobanuye ko muri urwo rugendo rwawe rwo kuzamuka mu ntera hari abandi bantu bazaba birimo. Ushobora gusanga ari abantu babi bashaka kukuyobya, bashaka kukuroha, ukaba wasenga kugira ngo Imana igutandukanye nabo, cyangwa se ukanasenga kugira ngo Imana iguhuze n'abantu beza bazagufasha kugera ku ntego zawe. Ukavuga uti Uwiteka ndakwinginze ngo umpuze n'abantu bazima bazamfasha kugera ku cyo wanteguriye. Cyangwa ugasenga ukavuga uti Uwiteka ndakwinginze ngo abantu babi bari mu buzima bwanjye bashaka kunyobya, bashaka kumbemukira, untandukanye nabo, bambe kure mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Kubera ko uko usenga icyo watura kigira umumaro cyane. Uyu wambajije yavuze ngo yagize ubwoba bwo kurira indege ahubwo yuririra imodoka. Kuvuga ngo rero birerekana yuko ubugingo bwawe bufite impungenge cyangwa se bufite ubwoba bwo kuba bwazamuka mu cyiciro ngo bugere mu kindi. Uyu mwuka w'ubwoba rero nawo ugomba gusenga ukawirukana mu izina ry'Umwami Yesu. Kurota indege igusiga ntabwo ari ikintu cyiza. Ni kimwe no kuba warota imodoka igusiga cyangwa n'indi transport kuba yagusiga, cyangwa se kuba wajya ahantu ugasanga umuryango bawufunze. Bisobanuye ko ari ukubura opportunity, ni ukubura amahirwe yaragiye kuza mu buzima bwawe. Ni ugusenga rero kugira ngo izi mbaraga z'umwijima zikubuza amahirwe zikurweho mu izina rya Yesu Kristo. Ni kimwe no kuba warota nk'indege igwa, indege ishya, indege irimo ibibazo. Urumva ibyo byose ni ibibazo mu rugendo urimo runaka. Ni ugusenga rero kugira ngo Uwiteka abikureho mu izina ry'Umwami Yesu.